nambuze ngeze hano nakumati azi modoka arambira ngo uzane iyo telefone sanga kwikomeza ndikomeza nanga kwitanga akuramo pisto yaraba barabagaba batatu bambaye costume nziza ariko ndatekereza ngo ati telefone ntabwo iruta ubuzima bw'umuntu bwana sefiu yeme twagiye duhura n'ibibazo muri iki gihugu bwana sefiu byinshi ariko ndashimira imana kuko imana yaturinze rero nakoze impanuka kuko mubize kuko nari mbivuze ako nako nari ncishijeho kora impanuka imana irandinda amen nahuye ni pepo saa kumi n'imwe ndingwisha hasi ariko ndashimira imana kuko imana yandinze kiriho ngihumeka ndashimira imana ndashimira buri muntu wese wo muri iri torero abansuye ni benshi sino bavuga ngo mbamare hari abatanze umwanya wabo bo kungeraho hari abangezeho hariya ngikora impanuka barimo bamitera niwo muntu wangezeho wa mbere n'abandi basuye hariya mu rugo yeme ni benshi sino bavuga ngo mbamare ariko ndashima imana kuko muri abantu beza mwatanze amafaranga yanyu mwatanze umwanya wanyu wo kugira ngo mungereho n'abandi n'undi wese uzogura ikibazo nk'isona nahuye naco cy'impanuka cyangwa se n'ikindi kibazo cyose muzomugereho muzomugenza kuko mwangenjereje imana ibaho umugisha ndashimira abashumba bacu muri abashumba bacu ni abantu beza ni ababyeyi baturera mu ijambo ry'imana aho ba data batuzara mu nda batari hano ariko baba batubereye amaso ndashima imana kuko batugezeho kandi twarishimye n'undi wese utaratugezeho mugende mumubwire kuko twishimye mwatugiriye neza amen bibiri nsorezaho ndashima umuryango wacu wa Liverpool reka nazo mbivuge gutya umuryango tuzadukunda w'akabumba bwana sefiwe ndashimira ubahagarariye ndashimira petit frere wa Apollinaire mbonimba ugende umubwire ngo ibyo yakoze hejuru y'ubuzima bwanje imana izamuha umugisha yaramfashije yanyishyuriye inzu yankoreye ibintu byinshi n'abandi benshi babiregera ni benshi bagiye bakora ibikomeye hejuru yanjye rero mugende mubashimire bakoze ibitangaza byinshi ikindi cya nyuma shorezo ndashimira umuryango wanjye w'abayumu mwaramfashije yo mfite ikiniga kuko nimo kuvuga aya magambo mfite ikibazo kinteye kubabara ndashima imana kuko nakoze iki kibazo mukesho yarayavuye hano ibi bintu byambayeho twari tubizi bwana sefiwe twari tubizi ni ibintu twari tuzi ariko ndashima imana kuko mukesho byambayeho atari hano ngo mbashe guhagarara aha ngaha dushima imana rero ndashima imana mu by'ukuri kuko imana yatugiriye neza tukaba tukiriho n'ubu tuzahoraho kugeza igihe imana izashakira reka mpereze madamu nawe avuge amagambo nk'abiri hanyuma dusoze yesu ashimwe nk'uko yabivuze kwizana hano hantu umuntu utahamenyereye hazahagora biba bisaba nyine ngo ubone umuntu uguhamagara mperuka gushima end of 2020 urumva mfite amashimwe guhera 21-22 n'uyu mwaka ariko ntabwo ndi bubivuge ndashima imana 2021 imana yaradufashije adukoreyemo ibintu byinshi imana ishimwe yabidukoreye 2022 nabwo hari ibintu imana yadukoreye byinshi nabwo yagizemo utuntu two gukora impanuka akagwara utuntu nk'utwo
kandi ari mu kazi imisonga ibiki ndashima imana yabikoze n'ibindi byinshi ntavuze imana ishimwe uyu mwaka wa 2023 nkuko abivuze yakoze impanuka ndashimye imana yabikoze ikamurinda ikamukuraho akajya kwa muganga akabona abamufasha mu muhanda ibyo byose nibyo imana yadukoreye imana ishimwe ndashimira abantu bo muri ritorero batweretse urukundo nkuko abivuze bamitera bamugezeho nyuma mitera harabandi bamugezeho uko abantu bagenda bamenya amakuru niko bagendaga bamugeraho abakristo bose muri rusange utaraje hari ico yakoze ndabashimiye mwese imana ibaduhera umugisha ndashimira abashumba bacu ari nabo babyeyi batweretse urukundo badusuye inshuro zibiri ndashimye imana ntagiye mu magambo menshi yo gukora details ngo mbavugeho ndashimye imana yabikoze imana yo mwinjuri baduhera umugisha ndashimye imana ko muzeha kibasha kuvuga izina ry'imana gashima yaramaze iminsi mu rugo amezi atandatu murumva ni menshi umuntu utayifasheho cyane yo nagenderana ndashimye imana yabidukoreye imana ihabwe icubahiro turindwa turindwa sayo turindwa Tujyanye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda turindwa n'imbabazi zayo turindwa n'urukundo rwa Yesu turindwa amahoro imana ihabwe icyubahiro amen avide curanga turirimbe twese dufatikanyije mu gugu nawe nawe yemeye kuza Peace out!
Hallelujah! Amen. Hallelujah!
asigaye imwe tumuri cyubahiro amen tuzamura amaboko twese amen amen utayazamura ndamubaza impamvu atoheza imana icyubahiro sinjewe ntahundi n'umwami wanesheje haleluya Hallelujah. Amen. Yes, man, try it. Amen. Forget what you on a Amen. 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 Kugira imana no kugira umutima uzi neza ko wotinya gukora muri konti y'umuriro ukabukora muri konti y'umuriro nosha ngapfa utinya imana wotekereza ko ukora kucaha gutyo ukamugira mani bamu imana icyubahiro Amen. Oh,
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 Thank you.
Shama Seben. Yes. Come on, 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 come on
Come here, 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 come here